yes ndongeye ngo hayi kazo kuri CC Free TV. Niba utarakanda subscribe kuri no channel, sinzi icyo utegereje kuko iyi niyo channel ya mbere mu Rwanda kugezaho amakuru ya entertainment y'imyidagaduro y'abastari mu Rwanda bwa mbere mashyashya kandi agezweho. Rero banzu kandi subscribe kandi na notification kugira ngo uzajye uyabona uri uwa mbere. Kuri uyu munsi rero nyuma yaho Meddy amaze gukora ubukwe, murabizi twabigarutseho mu nkuru z'ubushize, ubukwe bwa Meddy n'ubukwe bwabaye tariki 22 we n'umukobwa Mimi uturuka muri gihugu cya Ethiopia. N'ubukwe bwabaye bwiza cyane. Nyuma y'ubwo bukwe rero abafana ba The Ben baje kuba bamushyiraho igitutu, wowe urabura iki ngurongore, dore ko mu minsi ishize hari hamaze iminsi havugwa inkuru y'urukundo rwa The Ben na Pamela. Uyu ni umukobwa wabaye Miss Pamela, yaje kubavugwa mu rukundo n'uyu musore The Ben, ndetse babimaramo iminsi. Nyuma yaho rero nibwo Meddy yaje kubakora ubukwe. Nyuma y'ubukwe bwa Meddy rero abafana ba The Ben bakomeje kugenda bamushyiraho igitutu, ati wowe urabura iki ngo urongore cyangwa se ukore ubukwe. Kuri ubu ngubu rero amakuru meza dufite nuko uyu musore The Ben nawe yarangije cyangwa se yambitse impeta uyu mukobwa Pamela hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni nyuma yaho yari agiye gutaha ubukwe bwa Meddy, ariko yari yanagendeye rimwe muri rusange. Umusore King James nawe ukuri ubu ngubu ukibarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyuma yaho nuko nawe yari yagiye muri gahunda ze, ariko nabwo akaza kugaragara mu bukwe bwa Meddy. Nawe aracyabarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nawe rero akaba ari mu bari bari mu bukwe bwa The Ben. Ni ubukwe butagaragaye cyane mu itangazamakuru kubera impamvu nyinshi zitandukanye, ariko twe nka CC Free TV amakuru yose tuba tuyafite 5/5. Icyo tugusaba ni ugukanda subscribe, ubundi akazajya ahita kugeraho uri uwa mbere. Byaba na ngombwa ugakanda na share kugira ngo aya makuru mashyashya uyageze no ku nshuti zawe. Uyu musore The Ben rero na Pamela urugo rwabo bakaba bagiye kurushinga hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho ni muri Leta za Amerika ya Dallas. Kuri ubu ngubu rero The Ben akaba azagaruka mu Rwanda, we na Pamela baje gusura imiryango yabo nyuma yo gukora ubukwe. Bashobora kuza mu minsi iri imbere, bakaba bazanakora n'ikindi kirori mu by'ukuri hano mu Rwanda, kubera ko imiryango yabo hari inshuti zabo nyinshi ziba mu Rwanda zitabashije kujya mu bukwe bwabo. Ngira ngo nk'uko mubibona rero mu mafoto, bwari ubukwe bwiza bwiza cyane. Nyuma yaho rero bakazahita bakomereza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, basubira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri honeymoon, bakaba bazayikorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ngiyi iracyari CC Free TV, ukomeje gukurikirana. Niba utarakanda subscribe ntago nzi icyo utegereje, banza uyikande kugira ngo ano makuru azajya ahita kugeraho 5/5. Uyu rero wari umwaka w'ubukwe ku bastari, abastari basigaye batararongora ni bake cyane. Ku ikubitiro haje kuba habanza
umusore kimenye yive yaza kuba yambika imeta umukunzi uriya gisabo umusore Jacques Tuyisenge nawe rutayizamu wa Mbuvubi nawe aza kubakora ubukwe nyuma yaho Karalisa Karasira nawe yaje kubahita akora ubukwe nyuma yaho The Ben ariko mbere yaho gato sore Platini Platini P nawe yari yararongoye mbere nicyo rero cyaje kubagikira gituma abafana w'uyu The Ben bamushyiraho igitutu ko nawe agomba kuhita arongora nkwibutsa yuko ushobora no kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ni Sizifree TV andi makuru rero nuko uyu musore The Ben arimo arakora n'indirimbo cyashya izagaragaramo uyu mukobwa Pamela bamaze kurushinga kuri ubu ngubu akaba yabaye umugore we iyo ndirimbo rero ikaba izasohoka muri aya mezi ari imbere muri aya mezi atatu ari imbere iyo ndirimbo mukazayibona ubukwe bwa The Ben rero bukaba bwaraje kuba bugaragaramo abenshi n'ubundi n'aba diaspora baba hari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika duhereye nko ku bahanzi harimo ba Emmy ba Shafi ba Kate Kavuyo na King James wari wagiyeyo bivugwa yuko ashobora kuba yari yagiye muri business muri gahunda ze z'umuziki ariko bigahubirana nubwo bukwa agahita aboneraho kubutaha uyu Pamela rero wamaze kuba umugore wa The Ben yatangaje ko atakundi uyu musore The Ben yuko ari umustari cyangwa se uko afite amafaranga ahubwo yamukundiye yuko ari umusore ucisha make mu by'ukuri umusore ngo utuje kandi witonda so akaba ari zimwe muri karakteri yakundiye The Ben ntago yamukundiye amafaranga nkuko bamwe mu nabikekaga nibutsa kwigira Sizifree TV yikurikiye kanda subscribe kugira ngo andi makuru mashya azagenda avugwa kuri no couple tuzajya tuyakugezaho gatanu kuri gatanu iyo wumvaga nawe kuri Sizifree This is Sizifree TV. Ciao, Imani Barinde. Bye, bye.